la mesure que le temps passe, le progrès a toujours besoin d'un relancement. Une onde numérique a pour objectif de répandre un bon message. Un message de paix dans toutes les nations. À partir de Pachis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Pachis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Kamasuza kandi bifuze byiza cyane mwese muri kumwe natwe muri kano kanya umunsi reka mbibutse ko ari tariki 11 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2022 kandi nzenda shidikanya ko mumeze neza kandi mukomeye mwe mwese mudukurikiye muri hirya no hino hatandukanye uyu munsi turi kwa gatanu murabizi ko kuva isaa 10 n'igice kugera isaa 11 turi kumwe muri kakanya kivuriro ku ndubuzima healthcare ni wa mwanya rutatu turi kumwe na muganga aho aba ari kudusobanurira ku ndwara zitandukanye ndetse na services zitandukanye nyine bizo mwivuriro ku ndubuzima healthcare nge ni kwa David Kobwimana nge mugiye kuba mubana mu rusange nk'ibisanzwe ariko n'ubundi muganga Eric rwicaranye muri cyo za Pachis TV kugira ngo tuze kugenda tuganira nawe Eric tugahe kaze urakoze cyane kuduha ikaze muri studio za Pachis TV yego hanyuma uyu munsi turi kwa gatanu ni tariki 11 muri ku ndubuzima mwari muri amahoro turamahoro turashima imana yego birumvikana rero twongeye kwakira nk'ibisanzwe mu kiganiro ku ndubuzima RFK cyangwa se tutatugaruka kwivura nyina ku ndubuzima RFK yaturebera hamwe ku ndwara zigiye zitandukanye abantu benshi badukurikiye bategereje kumenya ngo uyu munsi rero no muganga arazi kutuganira iki hari igihe usanga mu byukuri hari nk'indwara ziba zaragiye zigora abantu muri rusange bagashaka uburyo bwo kuzivuza bikabagora ariko nyuma yuko bakubonye kuri Pachis TV cyangwa se batangiye kukubona ahangaha batangiye kunezerwa bavuga bati byibuze yaje kutuganira n'uburyo dushobora kwirinda dore ko buryo bavuga ngo kwirinda biruta kwivuza ariko muri rusange iyo turi kumwe nyine na muganga Eric ntekereza ko aba ari umwanya mwiza wo kugira ngo adusobanurirwe kuri za ndwara zitandukanye uyu munsi rero Eric tugiye kuba tugenda tuganira ntekereza ko abakoze acu bari hafi televiziyo zabo bari buze kugira uruhare muri kino kiganiro yaba kuhamagara ndetse no kuza kwandika ubutumwa bugufi kugira ngo tuze kurushaho kugenda dusangira ibitekerezo muri kino kiganiro hanyuma Eric nonge kukaze uyu munsi tugiye kuba tuganira kuki byumweko kwa muganga uyu munsi tugiye kuganira ku ndwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije yugarije isi kandi iri kugenda ihitana abantu benshi ku isi abantu bashaka kwibaza bati indwara y'umuvuduko w'amaraso harimo ushaka kuvuga ati njye ni n'ubwa mbere mbyumvise wenda bazo isobanure n'abantu kugira ngo baze kuyumva neza kugira ngo baze kumva n'ububi bwayo bumve n'imbaraga zayo urwaye bw'umuvuduko w'amaraso ni uburwayi bukomoka kuko amaraso atembera nabi mu mubiri ibyo bigatuma amaraso atagendera ku gipimo gikwiye cya nyacyo noneho ubwo y'amaraso atajya mu bice by'umubiri atari ku gipimo gikwiye cya nyacyo byangiza ibice bimwe na bimwe by'umubiri okay birumvikana hari uburyo se umuntu ashobora kuba arwaye iyo ndwara ariko mu byukuri ntamenye ko iyo ndwara ifite ibyo bintu bibaho kuko hari igihe usanga muri ubu buzima tubamo umuntu ashobora kuba afite indwara ariko mu byukuri akaba atazi ko ayifite birashoboka ko umuntu yaba afite umuvuduko w'amaraso ariko atabizi
birashoboka ko umuntu yafite indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije ariko atabizi akayigendana nyamara iyo ndwara ayifite bikaba byiza ko byibura agomba kujya kwa muganga ubifitiye ububasha akamukora consultation akamusuzuma akareba ko umutima urimo gukora neza ndetse n'amaraso agendera ku muvuduko ukwiye ariko ntekereza ko nanone ku rundi ruhande nubwo ashobora kujya ku muganga ubifitiye ububasha hari nk'utunyimenyetso cyangwa se nk'ibimenyetso bimwe na bimwe ashobora gutangira kwiyumvamo cyangwa se kugaragaza bigaragaza ko wenda ubwo burwayi yaba bufite hari ibimenyetso biza ku mubiri cyangwa wenda habirimo imbere mu mubiri hari ibimenyetso biza ku mubiri nko kumva yatangiye guhuma akumva yatangiye kugira iserere ndetse agatangira kumva rimwe na rimwe yumva aribwa umutima utera nabi icyo gihe ni ngombwa ko agomba kujya kwa muganga ufite ububasha akareba ko umuvuduko w'amaraso ukabije utazamutse bishatse kuvuga ngo ibyo wenda nibyo bimenyetso simusiga bishobora kuranga ko mu by'ukuri umuntu afite umuvuduko w'amaraso ariko ku rundi ruhande hari n'ibintu bishobora kugira gute kutera hari ibintu bishobora kugutera nko kunywa inzoga nyinshi ndetse n'itabi akenshi na kenshi itabi rizwiho ko ituma imijyana y'amaraso idakora neza ariko dutsi dutoya tugeze amaraso mu bwonko akenshi na kenshi iyo ukunda gukoresha inzoga n'itabi ryinshi bituma utwo dutsi tw'amaraso duturika ku buryo hashobora kubaho kuba wagwa muri koma ugahita upfa ibyo bita agisida vasikulare serebrale bigatuma umuntu ashobora gupfa atunguranye nibwo wumva bavuga ngo umuntu yishwe n'indwara y'umutima ikindi gishobora gutuma umuvuduko w'amaraso utagenda neza umuntu akagira umuvuduko w'amaraso ukabije ni ukurya ibiryo birimo umunyu mwinshi nabyo bituma amaraso atagenda neza bigatuma arenga umuvuduko yakagombye kuba ariho ikindi cya gatatu gishobora gutuma umuvuduko umuntu ashobora kugira umuvuduko w'amaraso ukabije nanone ni ukurya ibiryo byo byatunganyijwe mu nganda zitandukanye ariko bidasukuye neza bidafite isuku nziza bitujuje ubuziranenge nabyo bishobora gutuma habaho umuvuduko w'amaraso ukabije ikindi gishobora gutera indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije ni ukugira umubyibuho ukabije urugimbu rukitekera mu mubiri rukaba rwinshi rukajya mu mitsi y'amaraso ndetse rukagenda rukihoma no ku migera n'imigoroba byo ku mutima nabyo bigatuma umutima utagira ubwisanzure bwo kohereza amaraso ndetse no gusohora amaraso ibyo bigatuma akenshi na kenshi nabyo bishobora gutuma habaho indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije ikindi gishobora gutera indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije ni ukurya amavuta menshi nayo atujuje ubuziranenge ibyo bituma nabyo bishobora gutuma umuntu ashobora kugira ibibazo by'umuvuduko w'amaraso ukabije ikindi gishobora gutera umuvuduko w'amaraso ukabije bigatuma bishobora kugusunikira mu rupfu vuba ni ukudakora imyitozo ngororamubiri kugira ngo umubiri ubashe gutransipira neza guhumeka neza no kuba ufite inyama zikomeye ibyo nabyo biri mu bintu bishobora gutera indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije no gutekereza cyane ugahora utameze neza udatunganye ujagaraye nabyo bishobora gutera indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije ariko bigaturuka ku kuntu witwaye cyangwa se ufite umuntu ugutesha umutwe gusiteresa nk'abantu bakunda kugira imanza za hato na hato babona bashobora kugira indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije nk'ingo zitabanye neza umuntu ashobora kugira indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije ibyo bigatuma agira ikibazo cya depression nervose niyo mpamvu rero icyo gihe ugomba kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo arebe ko umuvuduko w'amaraso uri kugendera ku gipimo gikwiye uravuze ati umushagararo wo mu bwonko wenda ngengenekereje yego n'umushagararo wo mu bwonko wenda nkurikije uko wagiye ubisobanura ati nacyo ni kimwe mu bintu bishobora gutera umuvuduko w'amaraso bivuze ngo stress cyangwa se bya bindi abantu dukunda kwita nyine gusanga umuntu yajagara afite ibibazo bitandukanye yabuzwe yabigenza nabyo ni bimwe mu bintu bishobora gutera umuvuduko w'amaraso wenda abantu mudukurikiye mukugenda mubyumva neza cyane kugira ngo muze no kwandika ibitekerezo byanyu muze kumenya aho muganisha muri rusange reka tubibutse ko muri buze kugira uruhare mwibariza muganga reka turi kumwe hano muri studio ikibazo cyangwa se cyaba ari n'icyifuzo biremewe cyane ushaka kunyura kuri 0784 6855
ahantu ngo kabisa biroroshye ushaka guhamagara bikoroheye cyangwa se ukabakohereza ubutumwa bugufi hanyuma tukarushaho gusangira ibitekerezo nta kibazo na kimwe kibayeho. Tubikwibutse ko tutakiri muri ka gace cyangwa se muri wa mwanya twahari ivuriro Kunda Ubuzima Healthcare. Ni ivuriro rero rikorera mu mujyi wa Kigali rwagati, ni imbere ya Hotel Okapi. Aho ngaho rero mwahageze ibintu biba byoroshye, ariko nyirizina kwacu turi kumwe na muganga biba byoroshye kugira ngo none agende adusobanurira akantu kandi naza no kubabwira nimero mushaka kuza kumubonaho, uburyo mushaka kuza kugana n'abasohotse muri studio byose arazi kugenda abigarukaho. Ariko turacyari kugenda tuganira no kubijyanye n'umuvuduko w'amaraso cyangwa se indwara y'umuvuduko w'amaraso. Mwabyumvise uburyo ibimenyetso byayo, mwumvise uburyo umuntu ashobora ibintu ashobora gukora kugira ngo ayirwanye. Ariko ndekereza ko muganga Eric hari n'uburyo none navuga ngo usibye yenda myitozo ngororamubiri, hari none nk'ibiribwa none umuntu ashobora gufata cyangwa se ibindi bintu runaka umuntu ashobora gukora bikaba byamurinda wa muvuduko w'amaraso. Yego, ariko mbere yuko mbibabwira namaza nkanabibutsa telefone zanjye naho dukorera. Ukeneye ubufasha dufite adresse watubarizaho, waduhamagara kuri 0786 86 6682 cyangwa 0786 6365 515. Wanasura website yacu ariyo y3kunduzima.rw cyangwa YouTube channel yacu ariyo Kunda Ubuzima Healthcare. Nkuko twatangiye tuvuga rero, Kunda Ubuzima Healthcare dukora mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu nyubako yitwa Beatitude House muri etage ya 3 ku muryango wa 17 iteganye na Hotel Okapi. Hari n'ibyapa byacu hafi aho ngaho, mwaza mukabibona bikabarangira neza ofisi duherereyemo. Yes, birumvikana neza cyane, ubivuze neza. Hari umusore dukurikiye ni umuvandimwe wanjye by'umwihariko w'imbere mu maraso yitwa Nsengiyumva Antoine. Reka ngusuhuze aho ngaho Karuruma, nizere ko meze neza, ndetse na madamu nawe nkaba nizera ko ameze neza cyane. Nakubonye ko turi kumwe ndetse akaba n'inshuti yacu y'akadasohoka muri rusange. Hagati aho ngaho muganga Eric nandi nkubaza ati noneho wa muvuduko w'amaraso turaza kuwirinda dute? Kuwirinda nakubwiye ko ari kwirinda kurya ibiryo birimo amavuta menshi atujuje ubuziranenge, no kwirinda kurya umunyu mwinshi. Nabyo bishobora gutuma umuvuduko w'amaraso ukabije uzamuka, ndetse no kurya inyama zitukura cyane nabwo ugomba kubyirinda. Ukirinda kwitera stress, ahubwo ukihesha amahoro kugira ngo ubashe kugira ubuzima bwiza. Ikindi ugomba kwirinda ni ukwirinda kunywa inzoga nyinshi ndetse n'itabi, nabyo ugomba kubyirinda kuko nabyo bituma umuvuduko w'amaraso uzamuka bigatuma imikorere y'umutima itaba myiza. Ikindi ugomba kwirinda ni ukwirinda ibintu ibyakorewe byatunganyijwe mu nganda, no kunywa nk'amakokayine niyo ashobora gutera indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije. Niyo mpamvu akenshi na kenshi abantu bose bakunda gukoresha ibyo mvuze haruguru bashobora guhura n'indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije. Hariho abantu badasobanukiwe rero bavuga bati mbese umuvuduko w'amaraso ukabije wabwirwa n'iki cyangwa se bimeze gute? Ubundi umuntu agira umuvuduko w'amaraso ukabije igihe byavuye ku 120/80 ikagera ku 140/90. Iyo byavuye ku 120 aribyo bita sisitole mu ndimi z'amahanga, bikagera ku 140/90 aribyo bita diastole, icyo gihe ugomba kwihutira kujya kwa muganga ukareba ko ufite indwara y'umuvuduko ukabije. Watangiye kugira ibimenyetso by'iserere, watangiye guhuma, watangiye kuribwa n'umutwe bya hato na hato, kandi nta kazi wagiyemo kagutera stress, icyo gihe ugomba kwihutira kujya kwa muganga. Nuko watangiye gututubikana kandi ukabona nta kintu cyatumye ututubikana, cyangwa se uryamye ninjoro ugahiririkana ugasanga batutubikanye cyane, cyangwa uri mu kazi katagusaba gukoresha ingufu z'umubiri ko nimba kugenda tutubikana bya hato na hato, bihutire kujya kwa muganga barebe ikibazo ufite, barebe ko umutima wawe urimo gukora neza. Ariko nanone umuntu ashobora kwibaza
ikibazo wenda n'abadukurikira bashobora nabo kukibaza ariko kuba turi kumwe ngerekanye babarize hari abantu bavuga ngo buriya hari umuvuduko w'amaraso wizana umuvuduko w'amaraso urizana ariko akenshi na kenshi ntabwo upfa kwizana nta mpamvu ifatika ihari wenda ntabwo umuntu ashobora kubyuka mu gitondo se cyangwa se akaba yarasanzwe ari aho ngaho ari muzima nta ubwo burwayi atabufite yasubira kwa muganga agasanga ubwo burwayi arabufite ashobora kujya kwa muganga ashobora kubyuka agasanga ari muzima ariko yajya kwa wenda umaze umwaka ugiye kuri muganga ubifitiye ububasha aragupimye arakurebye asanze nta kibazo ufite undi mwaka usubiye urarebye usanze nta kibazo ufite ariko wasubira ku wundi mwaka ugasanga warwaye umuvuduko w'amaraso kandi mu by'ukuri bya bintu batubwiye bijyanye n'uko wenda yanywaga inzoga yaryaga ibiryo birimo umunyu cyangwa se amavuta mu by'ukuri ugasanga yarabiryaga ariko ntabwo yaryaga umunyu mwinshi cyane cyangwa se ntabwo yaryaga amavuta menshi cyane icyo gihe biba byagenze bite hari ukuba wenda ushobora kubyuka ugasanga nta muvuduko w'amaraso ufite ariko wenda hashira nk'umwaka wazajyayo wenda ugasanga umuvuduko w'amaraso urawufite bishobora guturuka ku miti irimo produits chimiques waranyoye nayo ishobora kubitera cyangwa se nanone ushobora kuba urwaye diyabete cyangwa se urwaye impyiko cyangwa se urwaye izindi ndwara zitandukanye bitewe n'umuhangayiko mwinshi no kuba ufite urwaye rw'izo ndwara urwaye z'uruhererekane ziri kwangiza selile zigize umubiri icyo gihe bishobora kugutera uburwayi bw'umuvuduko w'amaraso ukabije ubwo ndizera ko abantu badukurikiye bo bari gusobanukirwa neza cyane reka twibutse ko turacyari mu gace cyangwa se turi muri wa mwanya w'ivuriro ukunda ubuzima health care ni ivuriro rero rikorera hano mu mujyi wa Kigali turi kumwe na muganga Eric nk'uko maze kumenyera ni kwa gatanu ndetse no kwa gatandatu kuva isaa 10 n'igice kugera isaa 11 aho abari kugenda atuganirira ku ndwara zigiye zitandukanye n'uburyo dushaka kuzirinda ndetse n'abantu baganasobanukirwa n'uburyo zifatamo n'uburyo abantu bashobora kwirinda uburyo bwo burwayi uburyo budashobora kuba bwabafata muri rusange ni muri urwego rero n'ubundi uyu munsi kwa gatanu turi kumwe nawe nk'ibisanzwe reka mbibutse ko ushobora kugira icyo wibariza muganga kuri ino nsanganyamatsiko cyangwa se kuri buno burwayi turi kugira tugarukaho bujyanye n'umuvuduko w'amaraso ushobora rero kuba hari byinshi wibazaga kuri iyi ndwara ariko uyu munsi ndatekereza ndahamya ndashidikanya ko ugiye gusubizwa aho ugiye koreza ubutumwa bwa bugufi kuri 0784 686 1855 iyo nimero kandi ushobora kuyifashisha yaba ku buryo bwa WhatsApp ndetse na SMS isanzwe nyine muri rusange ariko kandi ubonye binakugoye kuri iyo nimero iri hejuru kwihamagara byanze hamagara iyo nkubwi ya 0784 686 1855 mu by'ukuri ubashe kwibariza ikibazo cyo cyose muganga turi kumwe hano muri studio wenda hari ubutumwa bugufi nagiye mbona nabwo nabaza nkabunyuzamo amaso kugira ngo tuze kurushaho kugenda dukomeza n'ikiganiro ariko hari ababanje no gusubizwa uyu nyandeke ati ndabakurikiye ndi mu karere ka Gisagara ni mu majyepfo y'u Rwanda ati haru atese ko bavuga ko umuvuduko w'amaraso ari indwara ifata abakire nibyo wazanye soma ubutumwa busubize indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije ntabwo ifatwa n'abakire n'abantu nyine wenda reka mbivuge neza umuntu uwo ari we wese yayirwara ubwo umuvandimwe arasubijwe hanyuma undi muntu aranyandikira ati ndabasuhuje mbakurikiye ndi Kirehe ni mu basaza bw'u Rwanda aho ngaho aravuze ati mu by'ukuri muri rusange ati indwara y'umuvuduko w'amaraso bavuga ko ngo yica amarabira nibyo yica marabira iyo yakurenze yarenze 140 no gusubiza hejuru icyo gihe ushobora kugira kuba wagwa muri koma ugahita upfa ibyo bita agisida vasculaire cerebrale ugahita upfa burundu neza igahita birangira niyo mpamvu avuga ngo yica amarabira habiyandikiye ati mpera muganga nimero yanjye tuze kuvugana sohotse sawa ndayimuha hanyuma undi muntu yanyandikiye ati ndabasuhuje ati nirwa Amoni mbakurikiye ndi mu karere ka Burera aho ni mu majyaruguru ati ikiganiro ndagikurikiye pe ati ese indwara y'umuvuduko w'amaraso ishobora gufata umwana w'imyaka ibiri ntabwo bikunze kubaho biba gakeya ntabwo bikunze kubaho nta mwana w'imyaka ushaka kurwara indwara y'umuvuduko w'amaraso ahubwo hari izindi mpamvu ziba zabiteye ariko nkeka ko
abatariyo neza ijana ku ijana icyo gihe yajya kwa muganga ufite ububasha akamusuzuma akareba ko yaba yifite ariko ntabwo ishobora kuba ariyo undi muntu yatwandikiye ati ndabasuhuje ntabwo atubwira aherereye ati muganga azatubwira impamvu umuntu atangira kugira ikibazo cyo guhuma amaso akiri muto bo kuba ufite ikibazo cyo guhuma amaso ukiri mutoya bituruka ku mpamvu nyinshi ushobora kuvuka ariko Imana yakuremye cyangwa se waba wavutse ugeze hanze nabwo ukagwana urugo rwo guhuma bitewe ko hari intungamubiri uri kubura cyangwa se n'izindi ndwara zitandukanye niyo mpamvu rero icyo gihe iyo watangiye kubona uwo byaye umwana agatangira guhuma akiri mutoya ya kwa muganga mufashe hari gihe cyari kibazo cyakiri ku bwonko cyangwa ari kibazo ki ari ama neri ashinzwe gutunganya gutuma ijisho ribona adakora neza yaje kwa muganga bakamubufasha asigaye undi mwana akabona neza iki kibazo bakagikurikirana cyo kiri gitoya okay uyu yambwiye ati nitwa Leonard ati mbakurikiye ndi mu karere ka Gicumbi ati ufite umukecuru wanyu ufite ikibazo cy'imitsi muganga namubona gute yari cyo yadufasha uwo mukecuru ufite ikibazo cy'imitsi twamufasha nacyo ni kimwe mu bimenyetso bishobora gutuma umuntu agira ibibazo by'indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije biteye ko amaraso aba adatembera neza ubu turamufasha imitsi igakora neza n'imbera byimbye ikabyimbuka amaraso atakora atagenda neza akagenda neza ibinure birimo bya cyaje mu mitsi bikavamo ubundi akagira ubuzima bwiza buzira umuze okay umunyandikiye ubutumwa bugufi ariko ntabura ntasekeje mukuntu aravuze ati ndabasohoje cyane ati yembariza muganga ati kubura akazi n'amafaranga byatuma umunagira umuvuduko w'amaraso kubera umuhangayiko wo mu bwoba cyane rwose kubura akazi n'amafaranga burya iyo ufite amafaranga utekereza neza iyo ufite akazi nabwo utekereza neza kuko ufite imibereho myiza nabyo bishobora kugutera depression nerveuse bigatuma ugira trouble mental cyangwa se trouble cardiaque bigatuma ugira umuvuduko w'amaraso ukabije bikaba byagutura no muri koma ugapfa bitewe no guhangayika cyane ariko ahangaha ndaza biraza gutuma ngira ikintu nkubaza akenshi ugiye kureba nk'iyi ndwara y'umuvuduko w'amaraso hari igihe usanga ifitwe n'abakire cyane ati kubera iki none se kuki usanga nk'abantu bafite byitwa ko bafite amafaranga bafite amakampani akomeye aribo bahangayika kurusha abantu batabifite kandi koko watubwiye ko akenshi iyi ndwara ishobora gufata wa muntu ufite umuhangayiko cyangwa se nyine ufite stress kandi akenshi ujya gusanga ugasanga abantu bafite za business nyinshi bakora bafite amafaranga menshi niba akenshi bahangayika kurusha n'abantu batayafite zikibitera se akenshi na kenshi bari abantu bagashize cyangwa se bafite uburyo bw'imibereho ntibabona igihe cyo kwiyitaho ngo barye neza kugira ngo imitsi y'amaraso ikore neza noneho bagahora muri business zabo muri uko guhora muri business zabo yagiye Dubai yagiye muri Amerika yagiye mu Bushinwa yagiye mu Bufaransa yagiye mu Bwongereza icyo gihe akabura uburyo bwo kwiyitaho n'igihe yiseho agafata ibiryo bishobora kumugusha muri risque ariye indyo mbi na mahambaga ni za chips n'ibindi bitandukanye icyo gihe ni ngombwa ko niyo mbavuga ngo muvuduko w'amaso ukabije ufatwa n'abantu b'abakire biteye kuko imitekerereze ye ntabwo ajya umwanya wo kuruhuka niyo mpamvu nakenshi na kenshi umutima ugira imikorere mibi igatuma ashobora gupfa okay hari umuntu wenda sinzi niba ari wabigarutseho ariko hari umuntu yanditse ati muraho neza iyo miti y'umuvuduko irawuvura ugakira umuvuduko w'amaraso abahanga mu by'ubushakashatsi bavuga ko umuvuduko w'amaraso ukabije udakira mbo umuntu muzima agomba kugira umuvuduko w'amaraso ariko uri ku gipimo cya nyacyo utarengeje 120/80 rero igihe ageze ku 140 ni ngombwa ko aza muri mwivuro kundi ubuzima health care tukamuha inyunganira mirire zize ku ruhando mpuzamahanga zihaguzanya n'ikigo GMP good manufacturing practice
ndetse n'ikigo ISO n'ibigo nka FDA Food and Drugs Administration zimufasha gutuma umuvuduko w'amaraso ugera ku gipimo cyanyacyo 120 kuri 80. Okay. Hari umuntu yandikiye ubutumwa bugufi avuze ati ni nyirabakunzi imusambira mbakurikiye ndi Karama muri Nyarugenge. Muraho neza, hari igihe mpumekera mu mutima nkumva ngiye nko gupfa. Biba byatewe n'iki ngo mpumekere mu mutima? Umuti wabyo ni uwuhe? Musobanurire. Yazadusanga ku kazi tukamufasha. Icyo gihe iyo ahumeka kumva agiye guturika, ashobora kuba hari imikorere mibi y'umutima itari gukora neza, umwuka mwiza wa ogusijene utarimo gutambuka neza. Icyo gihe yaza akatwegera tukamugira inama, tukamuha n'inyunganemezi imufasha kugira ngo ahumeke neza, umwuka utambuke neza, uko kumva agiye gupfa ubuzima bukongera bukaba bwiza ubundi agakira. Okay, ngira ngo wenda kuri telefone ni haza kuza umuntu Peter amumpe aze kumunyumvisha neza kugira ngo tuvugane neza. Hanyuma kandi ubutumwa bugufi bwo bukomeza kuza, nagenda mbwakira nta kibazo bitwaye. Hari undi muntu nari mbonye arunyanduce ati ndabasuje mbakurikiye njyewe ndi mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'igihugu aho ngaho. Nanone ati muganga duhe nimero ye aturangire neza adresi kubera ko ufite ikibazo cy'imitsi. Akabantu afite ibibazo by'imitsi. Nimero yanjye ni 078 56 86 682 2 cyangwa 0783 65 51 5. Yajya kuri website yacu ni y3kunduzima.rw. Yajya kuri YouTube channel yacu ni Kunduzima Health Care. Yaduhamagara n'ubu telefone yanjye iriho, bampamagare inimero iherwa n'umunani ariyo 078 56 68 682 2. Iba no kuri WhatsApp akanyandikira nkamusubiza nkamuha amakuru yose afatika ku byerekeranye n'indwara y'umuvuduko w'amaraso ukabije. Ingizira ziri no kurekara bazisome zirahari. Okay. Ahangaha rero kuko ni umwanya w'ivuriro Kunda Ubuzima Health Care, murabizi ko aba ari saa 10 n'igice kugera isaa 11. Hanyuma wenda tugenda tugana ku musozo, nabaza nkibutsa nanone abantu aka kantu gatoya. Reka tubutse ko Patchy TV ni televiziyo imaze imyaka 2 itangiye gukora. Hanyuma kandi ni televiziyo ifite umunsi nyirizina w'isabukuru ni ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu 2022. Ni televiziyo rero ushobora gushyigikira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, wagira no ku cyicaro cyayo. Biroroshye cyane kugira ngo ubashe kuba nawe waba umwe mu bakozi ba Patchy TV. Ariko muri rusange reka tubutse ko dufite isabukuru y'imyaka 2 imaze ishinzwe, ni ukuvuga ngo ni ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu. Ubwo nyaboneka mukomeze mu bubane natwe munakurikira n'ibiganiro bitandukanye Patchy TV ikomeza kugenda ibagezaho. Nk'uko mujyana mubibona nyine, mujyana mubona n'ibiganiro bitandukanye bishya nk'iki wenda kimaze igihe, ariko ni byiza byo biracyari inyuma kugira ngo mu by'ukuri murusheho kugenda munogerwa n'ibyayo. Hanyuma harumbajije ati nta muvandimwe wanjye Antoine Sengiyumva ati umutumirwa ati mbariza umutumirwa ati se umubyibuho ukabije waba wongerera abantu ibyago byo kurwara umuvuduko w'amaraso cyangwa indwara zishamikiye ku mutima? Umubyibuho ukabije utera indwara y'umuvuduko w'amaraso, ugatera indwara yo kugira isukari nyinshi mu maraso ariyo bita diyabete. Umubyibuho ukabije ushobora gutera indwara nka za stroke, kuko akenshi na kenshi iyo ubyibushye bituma amaraso adatembera neza ngo agere mu bwonko, bigatuma bishobora kubyara indwara nka za tromboze na za stroke no kumva utameze neza. Ndetse umubyibuho ukabije ni bimwe mu bintu byangiza ni imyanya myororokere, niko numva bavuga abashakashatsi, yangiza ni imyanya myororokere, kuko akenshi na kenshi kuba ufite umubyibuho ukabije ni ikibazo gikomeye cyane. Nabwira abantu ko bagomba kwikontrola kugira ngo birinde umubyibuho ukabije. Hanyuma
birumvikana wenda turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu muri rusange ariko mbere yuko dusohoka muri studio ndabona hari abantu nyine baba badukurikiye witonze ndakubona aho ngaho zini hano umuntu wanjye cyane byumva ariko ku mutima reka nizere ko umeze neza nabo muri kumwe aho ngaho mu rugo hanyuma muganga Eric mbere yuko dusohoka hano muri studio ariko niwe ugiye gusohoka kuko nyine ni ikiganiro mukaya ndagikomeje ni business today mukaya turaje twanzike sebe amatsiko biryoshye cyane mwebwe ntimuze kuba mujya kure wenda reka nguhe amasegonda atarenze atatu tubwire adresse zanyu uburyo abantu ashobora kubabonamo yaba telefone imbuga nkoranyambaga mukoresha bakunda ubuzima healthcare hanyuma kandi wongere wibutse abantu services zitandukanye mutanga kugira ngo mukanye gatukatarambiranye duhite dusohoka mu studio serivisi dutanga serivisi zitandukanye harimo gufasha abantu bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ukabije nk'uko tumaje kubivuga n'indwara nka diabete indwara ya prostate indwara y'umwijima hepatite B na C diabete mu bwoko bwa mbere n'ubwo bwa kabiri indwara y'umugongo indwara y'imitsi stroke n'indwara ya thrombose arizemia n'indwara yo kugira yo kugifu ndetse n'indwara zifata imyanya y'ubuhumekero asima sinezite ndetse n'indwara y'umwingo n'indwara zitandukanye mbese ariko ziri chronique niyo mpamvu rero ufite ibibazo bimwe muri ibyo ngibyo cyane nyine buri burwayi yaduhamagara kuri 0786586682 cyangwa 0783565515 kundi ubuzima health care dukora mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu nyubako yitwa Beatitude House muri etage ya 3 ku muryango wa 17 iyo nyubako iteganye na hotel di Okapi. Aha. Ngaho rero nguko reka ngushimire cyane muganga Eric. Murakoze cyane kandi natwe turabashimiye ku bwitange mwamwitanze wo kuza kuduha ibi biganiro no kugira ngo tugeze abanyarwanda ho amakuru y'ibyo bagomba kwirinda ndetse banivura bakoresheje inyunganamirire zikozwe mu bimera. Aha reka rero namwe tukomeje kubana bashimire mbikwe ku mutima ikigano nk'iki kivuriro ku ndubuzima healthcare ni ku munsi wejo kuva ku isaha y'isaa 10 n'igice kujya ku isaha y'isaa 11 ariko nubundi tugakomerezaho nyine business today nubundi bwo no kugera ku isaha y'isaa 12 ubwo mu himve kuri televiziyo zanyu mukanya gato turaje dukomeze na business today isanyi ngabanyamatsiko yo iraryoshye cyane ni mufate telefone zanyu kujya mu bitekerezo byanyu bigende bingiraho tujye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ese inzira zo kugera ku iterambere ni umunyenga hari abantu badukurikiye baryamye byo gukora byo ntacyo bibabwiye ariko mukanya gato katerambiranye turaje tubitature muri rusange ngena mugezo wanjye masha nka Frisha se na ugiye kwinjira muri studio mukanya gato katerambiranye hagati aho ngaho dufite umukiza Eugene cyangwa se Edu akomeje kudufasha ku bijyanye na kamera ayo mashusho yacu ubona umuntu n'ubona babiri niwe ubiri inyuma hanyuma kandi Peter nawe aracyicaye hirya iriya aragenda abafasha kugira ngo nawe abagezeho amashusho yacu binyuze ku minara iri hakurya iyo ngiyo hanyuma kandi Pascal nawe akomeje kuyobora gahunda zitandukanye za Pacis TV ubwo mu kanya gato katarambiranye Frisha asajye kwinjira muri studio ariko muganga we nyine ndamuseza akomeza agire ibyiza urakoze cyane Imana iho mugisha sawa Ibihugu bya Aziya nk'Ubushinwa n'ahandi cyiteguye kuduha ubufasha mu kutuvura indwara zitandukanye zirimo umutima, diabete, impyiko, igifu, ubugumba, prostate, umwijima, umugongo, umutwe udakira, infection ku bagore n'abakobwa, indwara z'uruhu, ingaruka ziterwa n'ingeso yo kwikinisha, kunanirwa kuzuza amabanga y'abashakanye, turagufasha kandi gutandukana burundu n'indwara zirimo imitsi na rubagimpande n'izindi ndwara zigendanye no kubura ubudahangarwa bw'umubiri. Menya neza kwita ku buzima bwawe ugana ikigo cy'ubuvuzi bw'ibikomoka ku bimera biva mu bihugu bya Aziya nk'Ubushinwa n'ahandi aricyo kunda ubuzima healthcare ushaka serivisi zacu waduhamagara kuri telefone 0785 686 682 cyangwa se kuri 0788 655 515 wadusanga kandi mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu mujyi rwagati mu nyubako iteganye na Hotel Okapi Beautiful House muri etage ya 3 mu muryango 17 mu kigo kunda ubuzima healthcare kwita ku magara yawe ni inshingano zacu nyagasani n'abafasha be turabakunda
cyacu ndetse no mu mahanga n'umwaka umwe